Nyaruguru indashyikirwa niryo zina ritubereye ni mu gihe ryaraduhamye kandi mihigo turayikomeje umuco ukora ku mihigo mu Rwanda ushinze imizi mu karere ka Nyaruguru buri mwaka w'imihigo imihigo iteza imbere umuturage haba mu bukungu imibereho myiza ndetse no kwimakaza imiyoborere myiza imubereye birakorwa kandi ntambwe imaze guterwa irashimishije nubwo urugendo rugihari uyu mwaka w'imihigo wa 2022-2021 imihigo yawireshejwe akarere ka Nyaruguru kari kahize imihigo 94 yiganjemo cyane izamura umuturage hatibagiwe iy'ubukungu ndetse n'imiyoborere myiza umuturage ku isonga mu kuyigiramo uruhare rutaziguye kandi yose izimuteza imbere mu mpande zose reka imihigo tuyese neza kandi ku gihe kuko ubufatanye buraturanga abajyanama b'akarere ka Nyaruguru uruhare rwabo rutaziguye uyu mwaka rwaje ku isonga maze binyuze mu nteko z'abaturage bafasha mu guhiga imihigo ibereye aho bahagarariye bikomereza no mu kuyemeza mu nama njyanama maze umunsi ku wundi bakakurikirana ishyirwa mu bikorwa ryayo binyuze muri njyanama wiki n'ahandi abafatanyabikorwa bibumbiye muri JAFU ya Nyaruguru uyu mwaka bahize kuba ku isonga mu bikorwa biteza imbere umuturage maze bagira uruhare rukomeye mu mihigo y'uyu mwaka 2022-2021 aha batanze amafumbire mu kuzamura ubuhinzi baca amatarasi y'indinganire batanga inka muri gahunda ya gira inka munyarwanda batanga ibikoresho ngo urubyiruko ruhanga imirimo bubaka amashuri ngo abana bige by'agahebuzo bafasha mu guhangana n'ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage human security issues bubaka poste de sante ng'ubuzima buzira umuze bafasha mu gutanga ubwisungane mu kwivuza naho mu miyoborere myiza abafatanyabikorwa bo muri JAFU indashyikirwa bafasha muri gahunda ya ndi umunyarwanda mereye ku bukungu buhatse iterambere ry'akarere ka Nyaruguru ubuhinzi bwashyizwe imbere maze bya bihingwa biberanye n'akarere ka Nyaruguru byari by'ibishyimbo ibigori ibirayi ndetse n'ingano bihigwa guhingwa kijyambere ngo bitungwe abahinzi ariko basagurire n'amasoko ibi byatumye hahigwa gukoresha imvaruganda ndetse n'imbuto y'indobanure bigahingwa habanje kurwanya ubusharire hifashishwagara ngo ubusharire butaye imbogamizi mu kurumbura ubutaka bwa Nyaruguru duhinga kuri hegitari 108 ubu tuvugana izo hegitari zose zihinzaho ibigori ibigori byacu rero nkuko mubibona ni byiza cyane turateganya kubona tone 5 n'ibice 5 kuri hegitari mu byukuru urumva ko turateganya kuzabona umusaruro uri hejuru ya tone 500 iyo duhuje ubutaka na wa muntu udakunda guhinga na wa muntu utarubizi ahita agendera ku bandi nk'urugeri wacu kurumbya nikosa duhanira umuntu muri koperative igishyimbo cyazamutse kikagera kuri metero 3 cyangwa 4 si kimwe niyo cyazamutse kikagarukira kuri metero 1 uko uburebure bw'umuhembezo bungana niko n'umusaruro ugenda ukahagera uyu mpembezo y'itete urabibona metero hagati ya metero 2 n'enye yari metero enye urumva si kimwe n'uwa usaruro wa metero 1 n'usaruro wa metero ubwo urumva ko umusaruro ntabwo byangana byongera mu kuko kuri ari butugeze ko hagati y'ibiro 55 na 60 kuri arimo amaterasi yakomeze gucibwa ngo isuri hashywe ubuhe gitare 170 za ya misozi iteretse nka mitemeri zimaze gutambagizwa amaterasi y'indinganire ibi kandi byananyanye no gukora amaterasi yikora buhoro buhoro progressive terraces kuri hegitare 122 abaturage bavuga ibyiza by'aya materasi kuko noneho bagiye kujya beza 100% ibitabagaho mbere baduhimvaruganda baduha ibirayi nk'urejo nk'umuntu umurenge wa Rusenge niwe murenge wa Rukenye muri no niko no karere ka Nyaruguru ariko nawe ni ugiye kuba wa mbere ushingira kuki ukurebye nk'ibirayi ubyo birimo bimera ukareba hegitari badukoreye se niba umuntu baramutereye nka hegitari twahaga amatungo kwari ugushakisha ku tungo tuduhari duto ariko ubu kubera amaterasi manini ateyeho ubwatsi ubu amatungo aziyahaza ndetse bibaye ngombwa hari n'abazagenda babugurisha umusaruro mwinshi uva mu bishanga byatunganyijwe mbere ni watumye tuguma mu ngamba zo gutunganya n'ibisigaye ngo inzara y'imwe icumbi mu karere ka Nyaruguru Burundu uyu mwaka hegitari 40 zaratunganyijwe ku kigero k'100% ndetse ubirayi byahinzwemo abaturage byabafashe kwivana mu bukene mu guhangana n'impeshyi ngo inshuro 3 mu mwaka zihingwe nta nkomyi hegitari 20 zo mu karere ka Nyaruguru zaravomerewe muri uyu mwaka w'imihigo wa 2022-2021 abaturage bahinga imboga abandi bavomera utubande maze umusaruro uriyongera cyane
mu gufata neza umusaruro w'ibigori uyu mwaka huba ku bwanikiro bw'ibigori bubiri ngo umusaruro ufatwe neza urindwe uruhumbu maze isoko riboneke twabikaga umusaruro umwe undi bakabutana mu rugo umwe wagendaga wangirika ariko uyu munsi nubwo utaraba wose kubera udahagije ubwanikiro ariko nibura umwishi ushoboka tuwushyira mu bwanikiro ko umusaruro wacu ugafatwa neza ntihagire uwa ibihingwa ngengabukungu byakomeje kwimakazwa muri iyi mihigo ndetse amatevize akomeza kwiyongera maze kawa n'icyayi bihigwa kubyaza umusaruro ijana ku ijana singomba kubura mituweli singomba kubura igitenge cyo kwambara usigaye nambara nanjye igitenge numva nshaka nambara urukweto numva nshaka kandi niguriye ntagombye kubangamira umutware wanjye mu guteza imbere ubworozi uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru hahizwe gutera inka intanga kugira ngo avugurwe ubworozi ariko kandi n'inyana zavutse zirabarurwa ibi byarakozwe maze inka zisaga 300 ziterwa intanga inyana 137 zavutse zirabarurwa ibi kandi byanagendanye no gukingira inka zo mu karere ka Nyaruguru kugira ngo zirinde indwara inka yararinze irinze turamuhamagara rwose abyumva vuba ahita aza dutera intanga tugize amahirwe rero ibyara inyana abandi baturage batarabyumva neza ngo bateze intanga tuzabashishikariza ibyiza byo guteza intanga kuko icyo gihe ubworozi buba bugenda buba bwiza butera nyine bwa kijyambere buzageza umusaruro mwiza ku baturage ni ukuvuga bakazabona umukamo kandi n'icyo ni umuntu wagera n'igihe cyo kugurisha akaba yabona n'amafaranga ashimishije turabashimira rero mukomeze muyiteho iyi ni inka nziza muyiha amazi muyiha ubwatsi ibi byabatunga nayo ikindi mu bworozi kandi byanagendanye no guteza imbere ubworozi bw'amatungo magufi aho uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru ingurube ndetse n'inkoko zahawe amatsinda y'urubyiruko n'abagore ngo biteze imbere ubu bworozi ubugeze ku kigero cyiza mu guteza imbere ishoramari mu karere ka Nyaruguru guhanga imirimo idashingiye ku buhinzi byarakozwe maze imirimo ibyara inyungu 400,000 iratangwa mu karere ka Nyaruguru binyuze mu mishinga minini minini yakozwe mu karere ka Nyaruguru irimo nko kubaka kaburimbo kubaka ibitaro bya munini ndetse no kubaka amashuri ibyatumye abaturage b'akarere ka Nyaruguru uyu mwaka babona imirimo kandi babyarira umusaruro ibi kandi byanajyananye no guha urubyiruko ibikoresho aho urubyiruko rwahaye ibikoresho rwihangira imirimo binyuze mu myuga bizi undi umutayeri ndabona isabune nkabona amavuta murare yaragarutse rwose nari umuturage usanzwe ariko ndi umukene ariko naje kwiga ahangaha laptop ibikoresho ndakora niteza imbere iyo ndoze ikabutura yanjye ndayigurisha nkabona amafaranga abantu bitambaro simbigura bampa urudodo sindugura mfite imashini yanjye nkoreraho nta muntu utisangiye aya masaha mu guteza imbere ishoramari kandi abaturage bakomeje kugana banki biteza imbere zinyuze mu nguzanyo zunganiwe bahabwa n'ibigo by'imari byo mu karere ka Nyaruguru ni inguzanyo ya 10,000,000 bizadufasha kuko ni inguzanyo irambye y'imyaka 5 kandi iby'ibanze n'iby'ingenzi twamaze kubigeraho kandi n'ubundi 30 ni uruhare rwa nyir'umushinga gahunda ya ejo heza irimakazwa ibyatumye abaturage bizigama asaga 300,000,000 zizabafasha mu kwiteganyiriza ejo heza habo hazaza mu guteza imbere ibikorwa remezo akarere ka Nyaruguru kari kiyemeje kuzakomeza kubungabunga imihanda ariko kandi n'imihanda yindi migenderano yoroshya ubuhahirane bw'akarere ka Nyaruguru igatezwe imbere haize ku muhanda wa Fida Road uva ku munini ujya Remera ya Busanze uzakora ku kigero cya 50%. Imirimo yabo uyu munsi igezwe heza kugira ngo abaturage bagezweho kaburimbo iciriritse maze bahahirane koko amatema abiri rya biryasimbuka n'akagera uyu mwaka yarubatswe kugira ijana ku ijana maze ubuhahirane butezwe imbere abasabaga kujya kuzenguruka mu karere ka Huye ngo bagaruke muri Nyaruguru uyu munsi barishimira iteme ry'akagera bubakiwe ibituma uyu munsi umurenge wa Ngera uri nyabagendwa impande zose kandi tuzi uko nk'ibi bidashoboka inahangaha ariko twagiye kubona tubona barabikubakiye rwose n'iteme byiza byaradushimishije cyane nta wabura gushimira rwose leta y'u Rwanda igikorwa cyiza nk'iki ngiki yadukoreye n'umuntu nk'ifumbire ya tubura yije nta modoka yashoboraga kunyura ahangaha yikoreye ifumbire ya tubura zakataga ruguru zikazenguruka kuko bayidushyiraga hano hafi ku munteko ariko ubu ngubu noneho urabona yuko imodoka zizaba zitazinyuraho zikata zitugeraho vuba cyane
usije natura ari nk'abantu twadufite ibikorwa byo guteka nk'amakara imuntu afite nk'ishyamba ugasanga imodoka yadaga gutwara amakara iyatwara nk'aha hafi yagombaga kuzenguruka ikazajya hano ikongera igasubira ariko ubu noneho kizajya inyura hano ikata yihuta ikatigera hano hafi kugerwaho n'amazi meza mu karere ka Nyaruguru ntibikiri umugana ahubwo byabaye impamo. Uyu mwaka w'imihigo amazi meza akomeje gukwirakwizwa hirya no hino mu karere ka Nyaruguru. Ibi byatumye muri uyu mwaka umuyoboro wa kilometero 16 uhuza Kivu na Nyabimata wubakwa kugira ngo abaturage batuye muri uwo muhora bahabwe amazi meza. Ibi kandi byanajyanye na ubukangurambaga bushishikariza abaturage gukomeza kujyana amazi meza mu ngo zabo, maze imiryango 231 igeza amazi meza mu ngo zabo, indi 632 yegerezwa amarobine ngo abashe kuvoma hafi yabo. Ikintu byadufashijeho cya mbere twanywaga amazi atagira isuku, ubwo ugasanga abana barwaye impiswi n'abakuru n'uko, kandi nayo ubwayo kuyabona byaratugoraga kuko twayakuraga kure, ariko aho tuyaboneye ubungubu rwose abantu barakaraba, abana baranywa amazi meza nta kibazo gihari. Mu kurengera ibidukikije, akarere ka Nyaruguru gasanzwe ari isoko y'ibikomoka ku mashyamba, uyu mwaka w'imihigo ayo mashyamba yahizwe kuvugururwa kugira ngo amashyamba akomeze gutezwa imbere. Maze muri uyu mwaka hegitari 212 z'amashyamba zirasazurwa, ibigerwaho ku kigero k'100%. Ibi kandi byanajyaniranye no gukwirakwiza ibiti by'imbuto, aho ibiti 2021 byahawe abaturage ku kigero k'100%, uyu muhigo nawo ureswa. Mu guteza imbere ubuzima mu karere ka Nyaruguru, twahize ko ubuzima buzira umuze buba isoko y'amajyambere ku baturage b'indashyikirwa batuye mu karere ka Nyaruguru. Ibi byatumye muri uyu mwaka w'imihigo akarere ka Nyaruguru kiyemeza ko abaturage bapimwa indwara zitandura NCDs. Ibi byarakozwe kandi bifasha abaturage gukomeza kubungabunga ubuzima bwabo nyuma yo kumenya uko ubuzima bwabo buhagaze. Icyorezo cya COVID-19 kibasiye u Rwanda n'isi muri rusange, mu ndashyirwa za Nyaruguru muri uyu mwaka w'imihigo hahizwe ko bagomba kugihashya 100%. Ibi byatumye hashyirwaho ibikorwa remezo bifasha mu kubungabunga ubuzima ariko harwanywa icyorezo cya COVID-19. Amagenzura akomeza kugenda akorwa kugira ngo commande poste yabo y'akarere ka Nyaruguru ndetse n'iz'imirenge hirya no hino zikore neza maze icyorezo cya COVID gihashywe. Dushishikariza abatugana gukaraba intoki, kwambara agapfukamunwa neza ndetse no gushyiramo intera. Nk'uko mwabibonye hano kuri ubu bukarabiro haba hari umuntu ushinzwe gukarabya abantu, uwuje wese agakaraba. Mu gukomeza guteza imbere ibikorwa remezo byo mu buzima, uyu mwaka w'imihigo poste de sante 6 zarubatswe. Abaturage bivurizaga kure yabo uyu mwaka barivuga imyato izi poste de sante zubatswe kuko zabavunnye amaguru bakivuriza hafi yabo, ntibongere kurembera mu rugo cyangwa ngo bahure n'izindi mbogamizi izo arizo zose zatuma ubuzima bwabo bujya mu kaga kubera kwivuriza kure. Impinduka izanye n'uko abaturage bazajya bivuriza hafi badakoze urugendo rurerure. Kuva hano tujya ku ivuriro twagendaga amasaha 2, ariko ubu ngubu bibaye byiza kuko ivuriro ryatwegereye, utabashaga kujya kure azajya yivuriza hafi. Impinduka ni uko tuzajya twivuriza hafi. Kuva hano tugira inyombye byatuvunaga cyane nk'iyo twabaga dufite nk'umubyeyi. Hari igihe twafataga nk'umubyeyi utwite, igihe cyo kubyara kigeze kumugeza imyenda bikatubira ikibazo, ariko nyakubahwa muyobozi hano bana ni hafi cyane bizatworohera cyane, ubwo ibyo ni ukubashimira. Abaturage b'umurenge wa Mata kuri centre de sante ya Nyamyumbu uyu munsi barishimira cyane ko barimo babyarira hafi yabo. Ibivuga nyuma yo kubakwa materinite igezweho kandi nziza ugeranyije niyo bari bafite yari nto cyane kandi itari yujuje ibisabwa. Nimekora jarema na matiniti. Hano hari isanzuye niheza cyane, ahantu twabyariraga isanzwe hari hato cyane. None nishimiye yuko rero twabonye amatiniti mashyashya, hari isanzuye niheza ntihagari. Ubwisungane mu kwivuza uyu mwaka ntago bikiri ibyo guhatiriza abaturage, bo ubwabo bamaze kumenya neza akamaro k'ubwisungane mu kwivuza. Ibitumye mu myaka 5 ishize aho akarere ka Nyaruguru kabaga kari ku kigero cya 60%, uyu mwaka akarere kesheje umuhigo kari ku kigero cya 99%. Agashya kazwi nka Bikore Kare ngere yo ntavunitse ni kamwe mu buryo bwifashijwe mu gutanga ubwisungane mu kwivuza. Umuturage agomba kwishyura mituweli ko agiye tugabajyamo inshuro 10, abaturage tukagira registre muri buri mudugudu, umuturage akajya yizigama ashingiye ku bushobozi afite kugira ngo azarangize kwishyura mituweli bitamugoye kandi atayishyuriye icyarimwe.
mituweli muziko itangira n'itariki ya mbere kwezi kwa karindwi. Kwa twatangiye umwaka w'ingengo y'imari mituweli de sante abaturage bose batuye akagari ka Muhambara biyishyurira bararangije kwishyura mituweli. Imari uzatangira ku itariki ya mbere kwezi kwa karindwi nayo mituweli abaturage barangije kwishyura ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa kane. Mu gukomeza kandi kwegeza abaturage serivisi z'ubuzima, uyu mwaka haguzwa ambulance imwe yatumye abaturage boroherezwa ku ngendo zigana ku bitaro bikuru. Mu gukomeza gufasha abana bari munsi y'imyaka 5 kugira ubuzima buzira umuze, gahunda nyinshi zashyizweho kugira ngo abo bana bakurane ubuzima buzira umuze batagwingiye cyangwa ngo bagire imirire mibi. Abajyanama b'ubuzima bo mu karere ka Nyaruguru nibo bafashe iya mbere bafasha abaturage kugera kuri serivisi z'ubuzima zirinda abana bari munsi y'imyaka 5 kugwingira no kugira mu mirire mibi. Nahuje ababyeyi bagize abana hano twakurikiranye bafite imirire mibi, nabazanye hano bakora agatsinda. Iryo tsinda ababyeyi bamfashije gushaka izina turyita ukundwa na bose. Ahanini keshi nge nabikoze kugira ngo nkomeze nkurikirana abo bana bagize imirire mibi, hatoya batazajya muri komino tugasanga ntago menye uko eta nutritionnaire yabimeze. Mukomeza kandi gufasha abana bari munsi y'imyaka 5 kugira ibanze ryiza ry'ubuzima bwabo. Uyu mwaka w'imihigo hubatswe ECD imwe mu murenge wa Ngera ifasha abaturage kubona ahantu barerera abana babo batoya ngo bagire ibanze ryiza mu mirerere yabo. Umwana yatangiye kwiga hakiri kare, mu by'ukuri bifite icyo bimumarira mu buzima bwe bw'ishuri buri imbere. Umusaruro ntabwo duteze twari dutegereje ari igikorwa kubona inzu gusa yubatse. Umusaruro nyamusaruro dutegereje ni ukubona abana bavuyemo bagakomeza bakazamuka. Mu myaka ntazi imbere aho ngaha umwana akazaba avuga ko umusingi w'ubuzima bwe yabukuye muri iri shuri twubatse kubera yuko yahatangiriye hakiri kare, bikamufasha gukomeza n'ubuzima bwe. Mu kuzamura uburezi mu karere ka Nyaruguru, uyu mwaka w'imihigo usize akarere ka Nyaruguru kari indashyikirwa mu kubaka ibyumba by'amashuri n'ubwiherero bifasha abanyeshuri kugabanya ubucucike ndetse no kwiga neza. Uyu mwaka w'imihigo ibyumba 540 byarubatswe, maze ubwiherero 750 nabwo burubakwa kwa ayo mashuri kugira ngo bifashe abanyeshuri kwimakaza isuku. Uyu mwaka w'imihigo kandi urangiye akarere ka Nyaruguru gafite ibigo by'amashuri 8 bishya byubatswe muri ibyumba by'amashuri byubatswe muri uyu mwaka. Ababyeyi bagiraga impungenge z'abana babo bakoze urugendo rurerure bagana ishuri, uyu munsi bishimira cyane ibyiza bagejejweho kuko abana babo batazongera kugira impanuka mu muhanda nk'uko byahoze mu minsi yo hambere. Iri shuri rigizwe n'ibyumba 9 na biro y'umuyobozi ya 10. Ni ishuri ryagiye ahantu wabonaga ko abana bigaga baturuka kure, kuko bigaga kuri ecole primaire Rusenge. Kuva hano ujyayo ngiyanije ni kilometero 5 nabura. Heranye n'igihe cya viziyo tugezemo twebwe twiga twarambikaga iwe hasi. Iri shuri rirashimishije cyane, barakoropa, nta myanda ihari, umwana uko yaje asa niho atahasa, imyambaro ku birenge uko yaje yoze niko atahasa. Uburezi kandi bwanajyanye no gukomeza gukangurira abanyeshuri kugana ishuri, abataye amashuri bayasubizwamo ndetse abanyeshuri ntahigwa ko bakomeza kwiga neza kandi bigerwaho 100%. Abakuze batazi gusoma no kwandika, uyu mwaka nabo barigishijwe kandi bamenya gusoma, kwandika no kubara. Abaturage bakuze 2250 nibo bigishijwe gusoma, kwandika no kubara hirya no hino mu karere ka Nyaruguru, uyu munsi bakaba binjiranye n'abandi mu iterambere rirambye bafite ubumenyi bamaze kujijuka. Mu iterambere ry'indashyikirwa za Nyaruguru twahize kuzamukira hamwe nta usigaye inyuma. Mu kubigeraho gahunda ya VUP yabaye umurongo mwiza uhamye, maze abasaga 2,500 bakora iminsi 72 ndetse bagahembwa mu minsi 10 barangije imibyizi yabo. Ibi byatumye biteza imbere binyuze muri imirimo y'amaboko. Ubuhamya bwabo sagaseseshwa rumuri kuko babivuga baranguruye, bashimanya kwa Perezida wa Repubulika wazanye gahunda nziza nk'izi ziteza imbere abatishoboye. Abafite imishinga myiza kandi nabo uyu mwaka w'imihigo 176 bahawe miliyoni zisaga 36 ngo imishinga yabo ifashe imiryango yabo gutera imbere. Mu gufasha abatishoboye, akarere ka Nyaruguru mihigo y'uyu mwaka kari kahize gutanga gahunda ya Girinka Munyarwanda igakomeza kugenda zigera ku batishoboye kugira ngo nabo bakamirwe. Umwaka w'imihigo urangiye inka 850 zitanzwe muri gahunda ya Girinka Munyarwanda.
no gufasha batishoboye mu cyiciro cya mbere akarere ka Nyaruguru kahize kubafasha kugira ngo bateze imbere ubuhinzi bwabo aho bahawe imbuto y'indobanure ndetse n'inyongeramusaruro kugira ngo nabo bahinge beze urubyiruko ruvuga mu miryango mu cyiciro cya mbere nabo rwahawe amahirwe maze rujya mu mashuri rwigishwa imyuga ndetse ruhabwa ibikoresho kugira ngo rukomeze rwiteze imbere binyuze mu myuga bize abatishoboye barakutse jenoside yakorewe abatutsi batagira aho baba imiryango 17 yo mu karere ka Nyaruguru yatujwe neza itandukana burundu no gucumbika cyangwa kuvirwa kubaga mu nzu zishaje inzu rwose barashimye narashimye imana yamwishimye narashimye ati ubono no hamwe no burusha rwose yamaye buriri bwiza ndaryama neza ati yakoze atari gushimira nubwo ngo batarama n'ibindi Abana bari mu bigo by'inzererezi basubijwe mu miryango yabo maze uyu munsi batangiye gufatanya n'abandi kubaka urwababyaye bari mu mashuri kugira ngo bongere ubumenyi aba bavuga ko bishimiye cyane kuba uyu munsi noneho baragutse mu miryango yabo aho banezerewe gutanga amashanyarazi byarakomeje muri umwaka w'imihigo maze imiryango 3000 igezweho amashanyarazi itandukana burundu n'umwijima ahubwo aya mashanyarazi abafasha mu kwihangira imirimo no kwiteza imbere Abari batuye mu manegeka muri uyu mwaka w'imihigo bayavanywemo kugira ngo bature heza batazahura n'impanuka izo arizo zose zaturuka aho batuye. Naho mu guhangana n'ingwara bizugaje imibereho myiza y'abaturage, abari bafite inzu zitameze neza barasaniwe inzu zijya ku kigero cyiza kandi uyu munsi naho barashima. Ubwiherero 210 burubakwa ndetse ubundi bwiherero 8873 burasanwa kugira ngo isuku ikomeze yimakazwe hirya no hino mu karere ka Nyaruguru. Abaturage bakomeje guhabwa ubutabera aho imanza zabaye itegeko zarangijwe burundu ndetse abaturage hifashishijwe abunzi bagahabwa ubutabera bwunga ibitabo by'irangamimerere bikomeza kugenda byuzuzwa abavutse abapfuye n'abashyingiwe bose bakomeza kugenda bandikwa mu bitabo by'irangamimerere itorero ryo ku mudugudu ribura urubuga rwiza rwo kwimakaza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda ndetse no kwishakamo ibisubizo ku baturage batuye ku mudugudu Akagari n'umudugudu ntangarugero biza gufasha mu gukomeza guteza imbere imiturire myiza mu baturage ariko kandi no kwishakamo ibisubizo. Uyu munsi akagari ntangarugero gafite ibipimo 39. Abagatuye bemeza ko byabagiriye umumaro cyane kuko uyu munsi babayeho neza ugereranyije n'uko byabimeze mu minsi yo hambere. Kimeze neza igikoni cy'umudugudu kirakora muri uyu mudugudu wacu wa Gisozi kandi kizakomeza gukora kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Ikayi yakabarika y'umudugudu ikayi kayuzuzwa neza ndetse n'igitabo n'ikayi yabinjira n'abasohoka ikindi ni ugushyira mu bikorwa ingamba zo kwita ku buhinzi n'ubworozi ibyo nabyo tubabikora neza kandi ibintu bikarushaho kugenda neza ubuyobozi bwacu bw'umudugudu turabinyangamugayo imihigo y'akarere ka Nyaruguru uyu munsi kuba indashyikirwa mu mihigo byabaye intego gusa intambwe iracyari ndende ariko imbaraga zirahari ubushake bw'umuturage ku isonga ubuyobozi bukaba hafi maze umufatanyabikorwa kunganira indashyikirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza